Ma, umeze gute? Nyine mama, ndabizi urababara, umubiri urakurembeje, ariko nyine ihangane kandi ukomerere muri Kirisito. Agatege kose gakeya wabona, jya wibuka uvugisha Umuremyi wawe. Azi byose, azi impamvu ya byose, kandi niwe ugena ibihe. Reka nongere mbasuhuze mwe mukurikira Ibishya TV. Nitwa Nsanzimana Jereme. Ayo ni amwe mu magambo umunyamakuru MN yagiranye bwa nyuma, cyangwa se yagiranye n'umubyeyi we mbere y'uko inkuru icicikanye uyu munsi, kuri uyu wa gatanu, tariki ya 23 Gashyantare 2024. Inkuru y'akababaro we ubwe yitangarije anyuze ku rubuga rwa Instagram, avuga ko umubyeyi we yitabye Imana. Umunyamakuru Irene Murindahabi azwi cyane mu myidagaduro hano mu Rwanda, aho ubu ari mu gahinda ko gupfisha umubyeyi witabye Imana muri iki gitondo. Amakuru kandi akavuga ko yari amaze igihe arembye. Ni inkuru yatangaje anyuze ku rukuta rwe rwa Instagram, aho yagaragaje ko yashenguwe n'urupfu rw'umubyeyi we. Mu magambo yanditse aherekeje amajwi yanyujije kuri urubuga rwa Instagram, yagize ati: "Kugeza ubu uyu niwo munsi ngize agahinda gakomeye mu buzima bwanjye. Ruhukira muri paradizo, ndagukunda. Basi iyo uba uretse gato amoro." Reka twumve amwe mu magambo yaganiye cyangwa se ikiganiro yagiranye na mama we ubwo byumvikana ko yari ari mu bitaro, amagambo ari mu buryo bw'amajwi yasangijwe anyuze ku rubuga rwa WhatsApp. Nitwa Nsanzimana Jereme. Nkomeze ngushishikarize gukomeza gushyigikira channel yacu, ukanda ako kantu ka subscribe mu rwego rwo gukurikira ibiganiro byacu buri uko tubishyizeho. Ma, umeze gute? Nyine mama, ndabizi urababara, umubiri urakurembeje, ariko nyine ihangane kandi ukomerere muri Kirisito. Agatege kose gakeya wabona, jya wibuka uvugisha Umuremyi wawe. Azi byose, azi impamvu ya byose, kandi niwe ugena ibihe. Ubyizere, ubyiringire. Umwanzi ntagufatirane ngo ni uko ufite uburibwe, hato atakwiba ubugingo bwawe. Rwana nyine, urabizi wantoje kurwana, wantoje guhangana, untoza no kwizera. Nawe rero ubikore. Ndagukunda cyane, mama wanjye. Mwana wa, ni ukuri ndaho, ndashima Imana nubwo mbabara cyane, ariko mfite kwihangana kandi mfite no kwizera. Ubugingo bwanjye namaze kubushyira mu kiganza cy'Umwami ingabo uzigame. Umubiri wanjye nawe ngusabira ibinya byo mu ijuru. Ubu rero ndaho, ndindiriye kuzareba ubushake bw'Imana. Ubushake bwawe Mana, ubushake bwawe Mana. Kenshi bugasharira, kenshi bugasharira, ariko ntibizaguhindura. Uzahora uri Imana yanjye iteka. Sinakubaza impamvu ituma ubikora.